Ni ibintu twakiriye neza ku ruhande rwanjye. Iyo abanyamuryango bakugiriye icyizere bagahitamo ko ubabera umuyobozi biguha icyizere ku giti nanjye byamaye icyizere ku giti cyanjye nabyakiriye neza. Abayovu ikintu nababwira kwitega ni imihindukire kandi myiza, kuko habayeho kuzuzanya ku mpande zombi, dufite ibyo twumvikanye dukeka ko byateza ikipe imbere. Ni ibintu bifite imikoranire myiza, nkeka ko ariyo tumaze iminsi tuganira kugira ngo tubishyire ku murongo. Ariko kampani Kivu Sport Company imaze imyaka ibiri ikora. Ni icyemezo cy'inteko rusange yabaye ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 muri 2021, bemeza ko Kivu Sport Company itangira gukora. Ntabwo rero nta muntu ufite ubushobozi buhindura icyemezo cy'inteko rusange, niko byemejwe, ahubwo byari bitarashyirwa mu bikorwa. Ubu rero kuko Perezida Juvenal yari amaze amezi agera kuri 2 yeguye ku buyobozi bwa Kivu Sport Association, byabaye ngombwa ko tubanza kuzuza inzego. Niyo mpamvu habayeho kumusimbura, yasimbuwe. Abanyamuryango bangiriye icyizere, abari njye bashyize inshingano zo kumusimbura mu mwanya yari arimo, kugira ngo tugire imikoranire dusinya no gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inteko rusange byo kuri iyo tariki 6 z'ukwezi kwa 10 2021, noneho kampani itangira ikore. Twahaye ekipe agaciro ka miliyari 3 umugabane fatizo. Twemeranya ko Kivu Sport Association ifite miliyari 2, Kivu Sport Company igasigara na miliyari 1. Bivuga ngo Kivu Sport niyo majoritaire. Association Kivu Sport ni ikintu kinini cyane. Miliyari kuba twayihaye ku gaciro ka muri miliyari 3 tukaye agaciro ka miliyari 2, ni ukuvuga ko edari twihaye twatanze ibintu bifite garanti, ibintu twasinye bifite garanti imyaka 3. Twumvikana na Juvenal chairman wa kampani ko yemerewe gucuruza ubwo imigabane igera kuri miliyari. Ku ruhande rwe Kivu Sport ikaba yemerewe gucuruza imigabane ya miliyari 2. Ni ukuvuga ko Kivu Sport niyo majoritaire. Hari hamaze iminsi havugwa ibintu byinshi cyane muri Kivu Sport, ariko ndakeka byose byagiye ku murongo. Abayovu icyo bakwitega ni uko izi mpande zombi tugomba gushyira hamwe no gutahiriza umugozi umwe, tukirukanka inyuma y'igikombe cya shampiyona. Nicyo abayovu banyotewe, nanjye ndi muri abo ngabo, natwe rwose turakora ibishoboka byose. Twarangije fazare bitoroshye, ariko dukuyemo amanota menshi twari twasizwe n'ama ekipe yandi makuru hano. Ubu ngubu turi ku mwanya wa 2 kandi tunganya amanota na ekipe ya mbere iturusha ibitego. Urumva turi muri kurusi y'igikombe, birashoboka ko twatwara igikombe. Hagarutse umwuka mwiza muri Kiyovu. Icyo nashishikariza abafana ni ukuba hafi ya ekipe yabo. Tugiye kujya twakirira match i Muhanga, ndabasaba ko baba hafi ya ekipe bakajya bitabira imikino yabo, bagashyikira ekipe kuko turi kuri kurusi y'igikombe kandi kirashoboka. Navuganye na chairman wa kampani Juvenal ambwira ko bishoboka ko twakongeramo abakinnyi 3, ariko ari ubusabe, ari bwandike asaba ko babitwemerera. Babitwemereye impinduka muzazibona, twashyiramo abandi bakinnyi 3 turamutse dufite umwanya nibabitwemerera. Ejo umunsi w'ejo turangiza inama no gufata ibyemezo bishyashya, twagize icyo duhurizaho twese. N'icyo duhuriyeho twese, iyo Kivu Sport Association, iyo kampani, byose bihuriza kuri ekipe no gushyira hamwe kugira ngo ekipe itere imbere, niwo mugambi wabyo. Twamaze kumvikana, tumaze gusinya ayo masezerano y'imikoranire, umwuka wabaye mwiza nanone hagati y'impande zombi. Twese ubu ikituraje ishinga ni ukugarura ekipe. Ejo perezida wa kampani Juvenal yahise avuga, yavuze ko
ikipe igomba guhita igaruka vuba vuba mu myitozo. Kiyovu Sports Company yari iri ziranyandiko twasinye twarangije kubisinya bavuga ko bigiye kujya ku murongo byose yaba iby'imishahara ibyo by'ibirarane amaprime ibintu byose birajya ku murongo mu gihe gito cyane gishoboka ikibazo cyerekeye umutoza Perezida Juvenal niwe wazanye umutoza afite nibyo bavuganye kandi umutoza arahembwa afite yahindurirwa inshingano kuko muri kontra biremewe ko yahindurirwa inshingano ekipe iracyamufite yansharije kuko ntago arasezererwa ikibazo cyabaho wenda ni nkuko gutinda kuba yahembwa ariko guhindurirwa inshingano ndumva ari uburenganzira bw'umukoresha ntago binyuranye n'amategeko kuko yahindurirwa inshingano birasanzwe Juvenal yamuhinduriye inshingano kuko yabonaga ko umwuka atari mwiza muri ekipe ariko still ni umukozi wa Kiyovu ikintu nasaba abayovu cya mbere ni ukuba hafi ya ekipe yabo nkabashishikariza gushora kugura imigabane muri Kiyovu Sports Company kuko nubwo Kiyovu Sports Company bazagera aho bunguke ariko kugura imigabane muri Kiyovu Sports Company dirike gufasha ekipe ni ugufasha ekipe kuko amafaranga agurwamo imigabane nubwo abarwa nk'imigabane y'uwayiguze ariko n'amafaranga afasha ekipe gutera imbere nabakangurira rero gushoramo imigabane Juvenal yarabisobanuriye numva ni ibintu byumvikana ni byiza kumuha ubwisanzure agakorera mu bwisanzure nka kampani ndumva ari ibintu byiza bizafasha Kiyovu gutera imbere so nabashishikariza gushoramo imigabane kuko babafashe ekipe yabo ubundi tukaba hamwe tukareka ko twatwara igikombe cya shampiyona hari dokima zirimo zirakorwa zibigaragaza zanditse ndakeka ko arizo zizasobanurira abantu neza ko ngiye kubisobanura byatinda ariko ko hari umugabane hari umugabane umwe hari amafaranga ugurwa kongera imigabane muri kampani umuntu wese usobanukiwe azi icyo bivuga kuba ufite imigabane hari ukuntu ugomba kuganya ekipe yatangiye kunguka biterwa n'imigabane nawe uzaba warashoyemo nawe izo nyungu niko zizajya zigenda zikurikirana ndumva rero ngiye ibyo si ibyo by'imigabane ntabwo byongera bindaje inshinga icyo nshaka njye n'ibyishimo muri Kiyovu Sports ndashaka itwara igikombe kuko Juvenal nawe namugira inama iramutse itwaye igikombe nibyo kubwira abantu by'imigabane no kugura muri kampani babyumva do plus kurusha ubu ngubu